twige kubaho bavandimwe ubu buzima turimo nubwo butubana bugufi hano ku isi umeze nk'urugendo rurerure rurimo amahurizo menshi akenshi atugora kuyabonera ibisubizo. Umuntu wese ushyira mu gaciro agomba iteka gutekereza uko ejo azamera, atari nawe gusa, ari na sosiyete arimo. Nyamara ababiri bicaye bakajya inama bagana icyiza, Imana irabasanga. Umuntu utazi kwibaza impamvu ariho niwe ushobora no kugera aho akora bidakorwa. Twige kubaho isi tuyita ku bwiza. Ikiganiro Twige kubaho mugikurikira ku cyumweru saa 12 n'igice za mu gitondo no kuwa kabiri saa 3 n'igice zo ku mugoroba kuri Radio Maria Rwanda. Amahoro y'Imana nshuti za Radio Maria Rwanda, turabasuhuje Kristo Yesu akuzwe. Murasuhuzwa na Vincent de Paul na banganya Imana. Twongeye kubaha ikaze mu kiganiro cyacu Twige kubaho. Turakwinginze nyagasani, babarira ngeze kure, utezeho gukira giri impuhwe, gusa nawe n'abavandimwe nahemukiye, yunamura nongere numve impundu z'ibyishimo. Mu kiganiro cy'uyu munsi turakomeza tuganire na Padiri Kayisabe Vedaste, asubukurire aho yari yasubikiye ubushize, avuga cyane cyane ku ngaruka ziterwa n'ubwira bwigaragariza mu muvuduko w'icyitwa iterambere, nyamara bikagenda bivanaho kamere ituma abantu n'ibidukikije babaho neza ubusanzwe. Reka rero tumuhe umwanya maze akomereze aho yari ageze, adusobanurira kuri izi ngaruka cyane cyane z'ubwira bukoreshwa mu gihe abantu bumva ko barimo gushakisha ibisubizo by'igihe bagezemo. Uko ushaka ko habaho icyo bita sosiyete imiragura ibintu vuba vuba ibisimbuza ibindi, sosiyete de consommation, ugashaka yuko imyenda ishira kugira ngo wazane indi ucuruze, ugashaka yuko icyari ku isoko uyu munsi kiba cyavuye hejo hakajya ikintu ugacuruza, aya mamashini avaho hakaza yandi, ibyo nibyo niko bigenda biva muri mu bidukikije. Uko tugenda tubyangiza, akenshi kwangiza ibidukikije binajyana n'ubwo bwira, ubwo tume ibintu bigenda byihuta, abacuruza bagacuruza imyenda vuba vuba ikavaho, ibiryo byari bigezweho ubu ngubu bikavaho gutaha bakazashaka ibindi, imvange z'ubu ngubu cyangwa se imodoka ugasanga zirimo zirahindagurika, za moteri, ibyo bakoresha ugasanga ibyo byose kandi babivana muri kamere, muri mu bidukikije. Ibyo rero hari ubwo iyo hutihuti izazana ibyo tutayateganyaga, kugira ngo ibyiza ni ukugira ibiri mu rugero biha umwanya ibidukikije byo kwisubira, za ngufu zisubira. Ubu niho abantu bariho baganisha amashanyarazi, abantu bayavane muri bya bindi byo batwika, bakanayavana mu mirasire y'izuba cyangwa se bakanayavana mu mazi atemba. Izo ni ingufu zisubira. Ariko abantu badashakiye muri byo gutwika aya makara menshi ibyo, uko utwika ibidukikije utabiha umwanya wo kongera kwiremarema, ni kubwira bwazatumera nka bwa bundi bwa yambwa yihuse ikabyara ibihumyo, ndetse na bwa buzima nabwo bukagira ubwira mu kugenda no kurangira bukarangira vuba, tugasigara turi imashini. Hari igihe tuzagera tukaba ibintu bicometse, ubu ngubu birimo birihuta cyane, abantu bari mu marobo, robo ni ukuvuga bya bindi by'ubwenge bw'ubukorano, uburyo ubwo bwenge bumeze butyo hari igihe ubwira buzadusiga turi abantu bameze nk'ibyo ibyo binyabwenge ariko by'ibikorano. Umuntu ugasanga yataye kamere y'umuntu, ahubwo asigaye ari imashini icomekwa cyangwa se bashyiramo ikagibeshwaho n'uko yagiye ku mashanyarazi. Ubu se hakorwa iki kugira ngo uyu muvuduko ugabanuke, niba
ushobora kutwerekeza ahantu habi. Niba hashobora kubaho nk'izo robo zishobora gukora ibintu byinshi ariko abantu babuze akazi. Byo nta ngaruka bifite buriya? Birazifite cyane, bifite ingaruka nyinshi. Abantu baraho nta kazi bafite ariko hari ibimasa bihinga umusozi bikawurimbagura bikarangira. Ba bantu bagombaga gukora ahandi hagati aho barimo baratungwa n'iki? Ubwo bwira mu muvuduko ntibushobora kugira ingaruka ku bantu no kuri sosiyete muri rusange. Ngira ngo urwo rugero rutanze ubwo urwo nirwo ni rwiza nuko ari bahahingaga ibimasa hagahinga izo mbaraga bisanzweho muri kamere muri mu by'abantu ariko bitabaye ikintu cyiza gusa n'igisimbura nk'umuntu. Ahenshi rero niko usanga bimeze. Ahagomba guhinga nk'abantu ijana ikimasa kimwe n'ikiyahinga ba bantu barakura hehe umurimo utuma babona ibyo kurya? Ibyo bimasa bizahingishwa n'umuntu kubera ntibizabihingishwa na benshi ariko bizanongera n'umusaruro. Igihe umusaruro uzaba wabaye mwinshi abantu ntabwo bazasonza. Iyo hari ibiribwa, iyo hari iki ntacyo bitwaye abantu baba babikora. Ariko ikibazo ni kimwe, n'igihe umuntu aba azaba adashobora no nawe ubwe kubyikorera, kwikorera nk'akarimo kamubeshaho. Wenda iyo tuvuga ngo bakwiye kureka abantu bakazajya bahingira abandi, ibyo nabyo ntabwo ari byo. Kugira ngo uzashakire umurimo mu guhingira abandi cyangwa ibindi bidukora byo kwasa, iyo ndeba umuntu wasi nk'ugiye mbona avunika cyane, wasi akaba yasiriza nk'abantu benshi, icyo gihe uramutse ubona cyabikora vuba kikaba cyabikora noneho ukagikoresha kugira ngo ujye gufata intorezo ujye kwasa urahava ntabyo uri bubone bigutunga bihagije ntacyo. Ariko ubonye akantu kagufasha kubikora vuba noneho ukabihemberwa ugahemberwa icyakozwe vuba, icyo gihe wenda mwari kuba muri benshi wasa ariko kubera ko hari akabikoze vuba kagize icyo gihe hariho uwo mwanya noneho uzabona wo gutekereza ikindi nawe kizatuma ibintu wenda bikora vuba ariko bitavanyeho kamere y'ibidukikije na kamere y'umuntu. Ubu ngubu aho tugenda tugana mu bigenda bikuraho kamere y'ibiriho ku buryo hari ikintu bigeze kwerekana umuyobozi sinibuka w'igihugu runaka wari urinzwe n'ibintu by'ibyo binyabwenge bikorana ibyo birobo ukabona ari byo bimurinze n'ibyo bifite izo ntwaro n'ibyo gute ku buryo mu buryo gikoze ku buryo haramutse habaye ikibazo runaka gihita cyikoresha cyo ubwacyo kikarinda uwo muntu. Icyo gihe ni ukuvuga yuko icyo cyagiye mu mwanya ucyari gukorwa n'umuntu akoresha ubwenge kamere cyamwigije rwose umuntu urimo kugikoresha urumva cyabaye ibyo bita automate no ukuvuga kirikoresha ikintu kikoresha rero cyavaniho umuntu rwose cyamwigije bitandukanye n'ibimasa. Ibimasa byo bizahinyishwa n'umuntu bitandukanye na kamashini wenda kasa kacamo ingeri kazakenera umuntu ugacomeka uzajya gute. Aho tujyana tugana ni nko kwigizayo umuntu ubundi agakora bene nk'ibyo ngibyo. Ibyo rero ni ubwira ushobora kuzatubyarira amazi nk'ibisusa. Ibi rero byakosorwa nande? Abantu bafite ubushobozi bwo gukosora ibi kugira ngo tugire ubwira ariko tugumisha mu buzima abantu n'ubundi nibo bakoze n'ibyo ngibyo. Nuvuga ko umuntu ashobora no kwitonda muri ibyo ngibyo abibwiwe abibwirijwe agiye inama abantu bakoze inama, niyo mpamvu hariho imiryango yita ku bidukikije, impamvu hariho abayobozi. Burya abayobozi bafite inshingano zikomeye niyo mpamvu baba bakwiye gusabirwa.
ari abayobozi mu by'idini, ari abayobozi mu bya politiki, ari abayobozi mu by'ubucuruzi, ari abayobozi mu bikorera batandukanye. Abo bantu bakwiye gusabirwa kandi bakwiye kwisabira bakamenya no gusenga kugira ngo Imana iyo yaremye byose ikabigenga batabiyobamo ngo bakikorera ibibajyana mu bisa na bya bintu byo kwa Noe cyangwa ibyo muri Sodoma na Gomora cyangwa ibyo muri Babeli. Abantu bakwiye kubyitaho ibi bintu abantu babigiyemo batemera Imana, batemera wahanze ibyo byose, bashobora kwicukurira urwobo batabizi. Impamvu rero ubwira buzima n'ubwira ariko gusenga n'Imana. Tukiri kuri ubwo bwira bugejeje isi mu muvuduko urimo gusiga abantu hirya no hino ku isi mu bihugu bikora ibintu bitandukanye by'ikoranabuhanga, abavumbura imiti, abagira bate cyangwa se inkingo n'ibindi, usanga bageragereza ku bantu ibyo ngibyo. Iyo bizaba ari bibi, ubwo ni ukuvuga ko abo bantu bageragerejweho ibyo bintu, ubundi bajyaga babigeragereza ku nyamaswa, ariko hari ibyo bageragereza no ku bantu. Ubwo bwira buri gushyira isi muri uwo muvuduko, nihakomeza kuboneka abantu benshi bakora ubushakashatsi nk'ubwo ngubwo bakabukorera ku bantu, hagati aho ngaho umuntu bizagenda bite? Njye ndatekereza yuko akenshi umuntu yagiye ahura n'ingaruka z'ikibi yakoze akagaruka nyine ariko ingaruka zaje. Ntekereza yuko niba hariho abantu babwirwa ntibumve cyangwa se abantu imbura gihana babura ubahana, icyo gihe tuzabwirwa nyine n'iminsi. Iminsi izatwigisha, izatwereka ariko twashize wa mugani wa muhanzi. Ntekereza rero yuko ubu ni igihe cyo kuganira abantu bakamenya imipaka badakwiye kurenga, abantu bakagenda bitonze. Hari igihe abantu bamera nka Sebwugugu yagize amahirwe abona ikimuha imibereho hanyuma ashaka ikirenze icyo ngicyo, ubundi yafite umuntu afite imibereho agashaka ku cyari kimubeshejeho kugikuba kenshi abujya uri kikubita mu kintu kivanaho byose byose, ukabura epfo na ruguru, ukabura shinge na rugero, ukabura intama n'ibyuma. Ibyo rero ni igihe cyo kubireba umuntu wese. Ikiganiro nk'iki ngiki ntikigamije gutanga ibisubizo bikoze neza, ahubwo kiba kiduhamagara no gutekereza ku byo dukora no kwibaza aho tugeze, no kwibaza mu se turava he tukajya he, ese ibyo turimo biradufasha cyangwa ntibidufasha, ese ibi byorezo turimo ntibyaba ari ingaruka, ese ibyo kurwana no kudapfa si byo bituma dupfa nabi. Ibintu nk'ibi ni iby'abantu bakwiye kujya batekereza bakareba reka turebe. N'ubundi cyo kora amajyambere abantu bagiye bageraho, hari igihe bayageragaho habanje no kubaho kutayemera, ariko hariho n'amajyambere yagiye azana ibibi. Ni ukuvuga rero umuntu iteka agomba kugira akantu ko kwibaza, akantu ko gukenga, akantu ko kuvuga ati iki ngiki reka tubanze turetse gatoya. Cyane cyane abantu bakagira iyo batinya akubaha ubuzima bw'umuntu. Ubuzima bw'umuntu si bwo umuntu akoreraho igerageza. Hanyuma si bya bivuga ngo reka ngerageze nidupfa tuzapfe nta kibazo, cyangwa se hazapfa abangaba njyewe nzaba ntarimo. Ibyo ngibyo uba umeze nk'aho urimo wimura umuremyi wa byose. Duhagarikiwe niwe ngomanyamena ntawumvugaho, niyo ndangije kumena kandi ndayatoba bikabije. Gabasa ba bome cha
cyangwa basiye ntacyo biyege ndakwinginze nyagasani babarira ngeze kure. Twagira ngo rero mbere y'uko dusubika iyi ngingo tuzakomeza kuganiraho no gutaha kuko ni ingingo ngari, mugire nk'inama mwagira abamukurikije ibyo twagiye tuganiriramo hano ndetse bishobora no gusembura ibindi bitekerezo mu mitima y'abantu bakatwandikira bakatubwira bati twabyumvise dutya, ni iyihe nama mwagira abo tumaze iminsi tuganira nabo kuri iyi ngingo ivuga kubwira? Twavuze icyari cy'ubwira, twarebye uko abantu batandukanye mu kugira ubwira, twarebye ingaruka zo kugira ubwira bukabije no kutabugira, twabonye akamaro ko kugira ubwira naho ubwira bugomba guhabwa umwanya mu byihutirwa mu gukiza ubuzima bw'umuntu cyane cyane no mu gukora icyiza. None mbere y'uko tuzakomeza tuganira kuri ingingo, kugira ngo mu gusubika mugire inama mugira abantu basigara batekerezaho, kugira mu cyo twasigana cyane cyane ni ukuguma mu gipimo cy'igikwiye, igikwiye gushyira mu gaciro mu bintu byose. Umuntu Imana yamuhaye ubwenge imuha n'ubushobozi, hari igihe ubwenge yamuhaye bumugeza ku bintu byiza, ariko hari igihe ibyo bimugejejeho bishobora kumushuka agashaka kurengera akaba yashaka no kuba Imana ubwayo akaba yanashaka kuyisimbura. Hari igihe rero mu byo umuntu ageraho ashobora kugera kuri bwa bukorikori bwa nzikora, akaba yakora ibintu bisa naho birema kandi Imana ariyo nyakurema. Hari igihe umuntu yakwihimbira imico ibangamye cyangwa ihinyuza imico Imana yahaye abantu cyane cyane mu mategeko yayo, icyo gihe nabyo bikamwica bikamwica umutima. Hariho ibyica umubiri, hariho ibyica umutima, ariko hariho n'ibishobora no guhungabanya n'imibereho y'abantu muri rusange, ntibikwice wowe ubwawe bikica n'abandi bose. Ntekereza yuko abantu bakwiye, abakera bajyaga bavuga kugaruka ku cyiza gikwiye, icyo umuntu yakwita ko ari juste milieu, ikidakabije. Ngo umuntu akabye mu kwirukanka mu bintu, ariko kandi ntanakabye no kutagira icyo akora, akamenya yuko aba hagati aho ngaho, akajya akora ibintu intambwe ateye iteka akayijyana no mu kwemera Imana no kwemera umuremyi wa byose. Ntekereza yuko icyiza ari cyo nicyo cyo kureba kure, nturebe gusa ibikunze none utarebye yuko ibyo bikunze bishobora kuzakurura ingaruka zazakora ku bantu b'ejo ejo bundi, cyangwa byaba birimo ukwihuta ukabije nawe ukabigeramo ingaruka mbi. Mukiri kuri izi nama ndumva tutatandukana tutahuje iki kintu kitwubwira n'ibibazo isi yacu irimo muri iki gihe. Abantu mu gihe bari mu makimbirane babana bate, babikemura bate, bakoresha ubwira cyangwa bakoresha kwitonda, abantu babyitwaramo bate? Umwe niba arebye undi kijisho ubwo nyine bahita bahangana bakarwana. Icyo bagamiza cyane cyane ni icyiza, kandi icyiza ni igikiza, ni ikidahutaza, ni ikitagira abo gihitana, ari abantu ari n'ibidukikije. Ntekereza yuko gushaka gukemura ibibazo wirukanka ariko biza guhitana byinshi n'ibyari bibazo nk'ibyo by'intambara, akenshi baba bati abantu bajye baganira, ibiganiro biratinda. Ari ubwo bitinda, yewe n'ubutabera buratinda, ariko niba butinda ariko bukazagira icyo bugeraho ni bwiza. Hari abantu babivuga bakina bavuga ngo ukuri ari ubwo guca esikariye ku ngazi igihe ikinyuma cyo cyafashe asanseri
kamodoka kazamura abantu mazu maremare abandi bakavuga ngo ushaka amahoro ategura intambara uvuga cyo uvuga ushaka amahoro ategura intambara ibintu bibiri binyuranye cyane ibyo ngibyo ntekeza yuko ni ibintu contextuel no kuvuga ni ibintu bivugwa ku mpamvu y'igihe runaka bikaba byavugwa bityo kubera yuko ari aho byakoze wenda bikaba byarakunze abantu bakaba baratinye gutyo ariko byaragaragaye yuko intambara ntishobora kuba umuti n'izo zagiye zitwa intambara ntagatifu ntizigeze ziba umuti nta kibi kibyari cyiza ubundi munyurabwenge icyiza kinyura mu nzira nziza kandi kigamije icyiza nicyo cyiza naho iyo ha inzira niyo akantu kamwe kabaye kabi byose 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 byitwa ko ari bibi abantu rero ntibazibeshye ngo bibwiye ko ibyo bita ko ari bizima kandi muri byo ubwabyo harimo ikibi ntibazigere bibwiye ko bishobora kwitwa byiza kandi ubyita atyo ubundi ni umuremyi wacu n'Imana ubwayo n'abantu bayo iyo umuntu yatangiye kwitandukanya n'Imana nayo kintera ubwoba muri iki gihe nuko abantu bariho bitandukanya n'Imana nicyo giteye ubwoba kuruta ibindi abantu bakwiye kwiga iby'Imana bakamenya Imana y'ukuri kuko utyo turagenda tujya kuri za kubigirwamana by'ubushobozi by'amafaranga by'ubuhanga bwa muntu babona ibigirwamana birahari byinshi abantu rero nibabivemo bajye kugikwira intare nyir'ishyamba igintama n'abashumba ntawumvugaho ni njye watanze itegeko ryo kwicwa imanitswe indogobe yomye ku bwatsi bwa rubanda nyishinja no guteza indwara zitwugarije narakwiringize nyagasani babarira ngeze kure utezeho gukira giri impuhwe gusa nawe n'abavandimwe nahemukiye yunamura nongere numve impundu z'ibyishimo inshuti za radiyo Mariya Rwanda turashimira cyane Padiri Kayisabe Vedaste turabashimiye cyane kubera ibisobanuro byiza mukomeje kuduhera muri iki kiganiro murakoze cyane kandi ndabashimiye namwe rero mukomeje kubana natwe mugahitamo radiyo Mariya Rwanda mugatega amatwi iki kiganiro twigiye kubaho turabashimiye kandi tubifuriza gukomeza kunogerwa na gahunda radiyo yanyu radiyo Mariya Rwanda ibategurira ngiye uri kumwe namwe ndi Vincent de Paul nabanganye Imana nkabona ndi kumwe na Padiri Kayisabe Vedaste na ubutaha rero mu kiganiro nk'iki ngiki ku masaha asanzwe icyo cyari ikiganiro twigiye kubaho kuri radiyo Mariya Rwanda ikiganiro twigiye kubaho mugikurikira ku cyumweru saa 12 n'igice za mu gitondo no kuwa kabiri saa 3 n'igice zo ku mugoroba kuri radiyo Mariya Rwanda mukeneye kuduha ibitekerezo cyangwa se mubaza ibibazo bijyanye n'ingingo tuba twaganiriyeho muri iki kiganiro mwatwandikira kuri email yacu twigiye kubaho @yahoo.fr twigiye kubaho